banje nkunda muri kunkurikira mbabwije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo no mu izina ry'umukuru w'itorero ryacu Prophet Philibanda. Uyu munsi muri kuvugana na Pastor Elias Bizuru, ngiye kubaganiriza ku mwuka w'abamareki. Mushobora kwibaza muti kubera iki umwuka w'abamareki? Ni umwuka wanditse muri Bibiliya, ni umwuka mubi cyane, ni umwuka tugomba kwirinda, ni umwuka uduteza ibibazo byinshi, ndetse no umudayimoni tugomba kurandurana n'imizi. Ngiye kubereka muri Bibiliya uko umwuka w'abamareki ukora, imyitwarire yawo n'ukuntu urimbura abana b'Imana. Reka turabisanga mu Kuva ibice 17 cyangwa ukuvanwa mu Misiri ibice 17 uhereye ku murongo wa 5 ukageza ku murongo wa 8. Haravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati, nyura imbere y'abantu ujyane bamwe mu bakuru b'Abisirayeli, witwaze inkoni wakubitishije rwa ruzi ugende. Nanjye ndahagarara imbere yawe hariya ku gitare cy'i Horebu, ukubita icyo gitare n'amazi aravamo abantu bayanywe. Mose abigenzereza cyo imbere y'abakuru b'Abisirayeli, yita aho hantu Masa na Meriba, kuko Abisirayeli bamutonganirije kandi kuko bagerageje Uwiteka bati, mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari? Maze haza abamareki barwaniriza Abisirayeli Refidimu. Iri ni ijambo ry'Imana ritubwira igihe ubwoko bwa Isirayeli bwari bumaze kwambuka inyanja itukura mu buryo butangaje cyane, n'igihe Abanyamisiri, ingabo za Farawo, zari zaruhamye zatwawe n'inyanja itukura, n'igihe ibitangaza bikomeye byari byakoretse, ariko Imana irabatwara ibanyuza ahantu bita Refidimu. Bahageze basanga nta mazi ahari, ariko Imana yo yabagejeje i Refidimu. Izi ni impamvu yabyo. Nshuti yanje, ushobora kuba ahantu hatari amazi, ariko Imana yakushyize aho hatari amazi kubera igufitiye igisubizo. Ayo mazi ntayo urebesha n'amaso, ariko Imana ibasha kuyabona. Bageze aho i Refidimu rero batangira gutonganya Mose, baravuga bati, waje kutwicira ngaha n'abana n'abagore? Iyo turekera muri Egiputa ahantu hatagira amazi? Batangira kumutonganya, ndetse ngo bari bagiye no kumutera amabuye. Mose rero ahita atakira Uwiteka, aravuga ati, aba bantu ndabagenza gute? Imana iramubwira iti, fata ya nkoni yawe imwe wakoresha uca mu nyanja mo kabiri, ugende ku rutare rw'Ihorebu aho nza kukwereka, uhagarare, ndahagarara imbere yawe, nawe ukubita urwo rutare, hanyuma amazi aravamo. Mose abigenza atyo, amazi avamo. Hanyuma yita aho hantu Masa na Meriba, ngo kuko Abisirayeli bamutonganirije kandi kuko bagerageje Uwiteka Imana, bavuga bati, mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari? Mbese biragera ugerageza Uwiteka? Ijambo ry'Imana rituvuga ko Abisirayeli bagerageje Uwiteka bavuze ngo, mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari? Ese ndibirakugeraho ngo utekereze cyangwa ngo uvuge ngo, mbese Imana turi kumwe cyangwa ntituri kumwe? Uwo ni umwuka wo gushidikanya, ni umwuka w'abamareki. Aho hantu bari batuye Refidimu hari hagati mu gihugu cy'abamareki. Umwuka wo gushidikanya wari wabajemo. Ubwoko bwa Isirayeli ku manywa bwatwikirwa n'igicu, barakireba. Nijoro bahari inkingi y'umuriro yabayobora. Ibyo byose bari babizi, ariko ntibyababujije gushidikanya ngo, mbese Uwiteka ari hagati muri twe cyangwa ntahari? Umwuka w'abamareki ugutuma ushidikanya, ugutuma ukwibagiza iby'Imana ibyiza byose yagukoreye, ibitangaza yagukoreye, ukakwibagiza ukuntu wavutse,
ukuntu wabayeho, ukuntu wanyuze mu ntambara zikomeye ukazitsinda, ukuntu wambutse inyanja itukura ukakwibagiza, ukuntu yaguhaye ubuzima bwiza, ubuzima buzira indwara, ukuntu Imana yaguhaye urubyaro, ukuntu Imana yaguhaye urugo, ukuntu Imana yaguhaye akazi, ukakwereka uwo mwuka, ukakwereka ibibazo ufite gusa. Hanyuma ugahita ukubwira ngo mbese Imana iri kumwe nawe cyangwa ntimuri kumwe. Niwe ubyibwira mu mutima ukavuga ngo mbese Imana iri kumwe nanjye cyangwa ntituri kumwe, nk'uko ibibazo bitabasha kukugeraho iyo uri kumwe n'Imana. Ntabwo ari ijambo ry'Imana siko rivuga. Ijambo ry'Imana ntirivuga yuko umukristo atazahura n'ibibazo. Ijambo ry'Imana nta na hamwe rivuga ngo ntituzahura n'ibigeragezo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mu isi ngo muzahura n'ibibazo, ngo ariko nimuhumure ngo naratsinze iyi si. Ngo mu isi ngo muzahura n'ibyago, ngo ariko muhumure naratsinze iyi si. Yesu niwe yabivuze aya magambo. Mwuka w'abamareki rero, uwo mudayimoni iyo waguteye uhita utekereza ngo mbese kubera iki ibi bibazo ndimo, kubera iki bimeze uku nguku, ese Imana yarampebye, ese Imana yaragiye, nta Mana ikihari, nta Mana yaravuye mu muryango wanje, Imana yaravuye mu gihugu cyanjye. Ntabwo ari uko bimeze nshuti yanje. Uwo ni umwuka w'abamareki wo gushidikanya. Kandi uwo mwuka w'abamareki umaze gutera ubwoko bwa Isirayeli, bamaze kuvuga ngo mbese Uwiteka ari kumwe natwe cyangwa ntahari, ngo abamareki bahise babatera. Iyo umaze kugira gushidikanya ko Imana iri kumwe nawe, iyo umaze gushidikanya yuko nta Mana ihari, uba wamaze kuja mu ntege nke. Umwuka w'abamareki uguteza izo ntege nke kugira ngo no kurwana ntubashe kurwana iyo umwuka umaze kubatera. Abamareki bahise batera ubwoko bwa Isirayeli. Bateye ubwoko bwa Isirayeli, barabuteye, ariko ubu urebye mu buryo babateyemo ni uburyo butangaje. Turabisanga mu Gutegeka kwa 2 ibice 25 ku murongo wa 17 n'umurongo wa 18. Ugiyeho ugasoma ukuntu bateye ubwoko bwa Isirayeli, haravuga ngo uhore wibuka ibyo abamareki babagiriye mu rugendo ubwo mwava muri Egiputa, uko babasanganiraga mu rugendo bakica ab'inyuma banyu, abatakaye inyuma bose n'abanyantege nke, ubwo mwagwaniraga mukaruha ntibatinye Imana. Umwuka w'abamareki ntabwo utera abanyembaraga. Umwuka w'abamareki utera abanyentege nke. Ntabwo wagutera utaratangira gushidikanya. Ufite gushidikanya, umwuka w'abamareki uhita winjira ukagutera ukagusenya. Abisirayeli bari mu rugendo bagenda Kanani, aha bahuye n'abamareki ngo barabarwanya, ngo batangira kwica abandi, ngo bishe ab'inyuma, ba bandi bananiwe. Batangira kwica ngo abanyantege nke. Umwuka w'abamareki unyura mu banyantege nke. Nguho urugero nshuti yanje. Umwuka w'abamareki nko mu itorero, mu kugira usenye itorero, ntabwo unyura muri pasiteri, ntabwo unyura mu muyobozi ko wewe afite imbaraga. Unyura muriya afite intege nke. Unyura muri bariya batarasobanukirwa. Hakaza umuntu akababwira ngo mbese ibi urimo urabyumva, urabyemera, wowe wumva ibi bishoboka, urareba neza, ngo ibyo urimo ntabyo uzi. Uwo ni umwuka w'abamareki. Umwuka w'abamareki ushobora kuba ufite gahunda yo gukora business ikomeye, ukazazamuka umukire muri iki gihugu ndetse no mu isi, ariko umwuka w'abamareki kubera ureba wowe ufite determination, ufite gutekereza cyane, ntabwo kunyuraho. Uhita unyura mu nshuti yawe ukamubwira ngo mbese ijya nshuti yawe biriya arimo ubona ari byo, ubona azatsinda, ariya mafaranga nsabwa yagiye kujugunya, cyangwa ukanyura mu mugore wawe, mu mwana wawe, mu muntu kugeraho akamubwira kugira aguca intege. Uwo ni umwuka w'abamareki. Umwuka w'abamareki uracana intege. Umwuka w'abamareki ntabwo utera abafite intege, abafite imbaraga, utera abanyentege nke. Aha turebye muri Bibiliya,
batangiye gushidikanya Imana, no kuvuga bari bamaze kwinjira mu ntege nke. Umwuka w'Abamaleki uyu ubonye utangiye gushidikanya, ukwizera kuba kwakuvuye, ngo kuko Imana ntabwo yishimira abatizera, kuko utizera wese ngo ntabwo anezeza Imana, niko Bibiliya itubwira. Niba ushaka kugira imbaraga wizera Imana, nubwo waba uri Refidimu ukaba uri kureba nta mazi ahari, nubwo waba uri kureba ahantu ukabona ibibazo birahari hirya no hino, umenye ko hari Imana mu ijuru, umenye ko Uwiteka ari kumwe nawe. Ntuwibwire ushidikanya n'umunsi n'umwe n'umwanya n'umwe, kuko Uwiteka, ijambo ry'Imana riravuga ngo sinzaguta sinzaguhana. Uwiteka ngo I never leave you nor forsake you, I will be with you forever and ever. Imana iri kumwe nawe, izakwama iri kumwe nawe ibihe byose. Ntugashidikanye nshuti yanje ngo urebe ibibazo ngo bitume ushidikanya ko Imana yaguhebye. Ibyo ni teste z'Imana iri kwizanira. Yazanye ubwoko bwa Isirayeli Refidimu, kandi yari izi ko ngaho nta mazi ahari, ariko Imana yari ifite igisubizo. Igisubizo gwari urutare. Yabwiye Mose ati genda ukubita inkoni ku rutare. Urutare ni Yesu Kristo. Amazi araza, ubwoko bw'Isirayeli, ubwoko bw'Imana bubasha kubaho. Ariko niwatangira gushidikanya nshuti yanje, uzatangira ubone ibyago, uzatangira ubone Abamaleki bagutera, uzaja mu ntambara zikomeye. Ndagushishikariza nshuti yanje ngo wirukane umwuka w'Abamaleki. Umwuka w'Abamaleki ni umwuka mubi cyane, ni umwuka ndetse iyo uwo mwuka waguteye urakubwira ngo wereka Imana yarigendeye, ngo ntabwo muri kumwe, ngo mbese aho wasengeye hari igisubizo urabona. Ukagenda kubwira ngo ngo abadasenga bo ngo ntureba ko hari ikibazo bafite, ngo ahubwo badasenga ngo nibo bamerewe neza, kugira uguca intege ngo bive mu byo gusenga. Ngo mbe uraja mu matorero uraterana ku cyumweru kubera iki? Ngo abadaterana ntubona ko Imana nayo ibagirira neza, ngo urashaka iki? Ubwira Imana uwo mwuka ugushiremo gushidikanya, uve muri gahunda yawe, hanyuma Abamaleki bagutere. Yesu ashimwe cyane. Umwuka w'Abamaleki urakubwira ngo mbe aho wasengeye ngo ubona hari kirahinduka, ngo hamaze guhinduka iki? Ngo aho wabereye muri ibyo ngo iyo ni imitwe, ngo bareke kukubesha, ngo ntacyo uzageraho. ngo ni umwuka w'Abamaleki. Hakaza umuntu nshuti yanjye, reka nkubwire inama, umuntu uza kukubwira ngo ibyo urimo ngo nta gaciro bifite, ngo amasengesho urimo ngo uri kurata umwanya, ngo agakiza uri kurashakisha ngo ni uguta umwanya. Umenye ko atari we ariko aravuga, umenye ko ari kuvugishwa n'umwuka w'Abamaleki. Ntabwo wakujemo muri wewe directement kuko wari ufite imbaraga, ariko unyura mu wundi udafite imbaraga kugira aze kukubwira ngo ibyo urimo ntabwo ari iby'ukuri, ngo ibyo urimo uri kwibesha. Uze umubwira uti wa mwuka w'Abamaleki we, muve musohoke ugende mu izina rya Yesu Kristo, kandi uwo mwuka uzamuvamo, ntabwo uzongera no kukwegera. Umwuka w'Abamaleki nakubwiye ngo utera abatangiye gushidikanya, ukongera ugatera abanyentege nke. Abariya baza mu itorero basenga icyumweru kimwe bakaza, icyumweru gikurikira ntibaze, ni babandi bagenda bari inyuma. Umwuka w'Abamaleki utera bariya bari inyuma, bariya bakurura ibirenge, bariya baza badashaka, bariya badasobanukiwe neza, bariya badafite ijambo ry'Imana muri bo ngo bakomere. Ni umwuka w'Abamaleki ukunze gutera cyane. Abanyentege nke ni umwuka w'Abamaleki ukunze gutera cyane. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo banyuze inyuma, ngo baje ngo bica bari inyuma, ngo bica n'abanyantege nke. Ndagusabira nshuti yanje ngo uyu munsi ureke kuba umunyantegeke, ubu umunyembaraga. Ubu umunyembaraga, ukure mu kwizera, ukure mu rukundo, ukure mu bwenge, ukure muri karaktere, ukure mu ijambo ry'Imana, ukure mu masengesho, kugira ngo umwuka w'Abamaleki nukureba ugutinye. Yesu ashimwe cyane. Umwuka w'Abamaleki urebye muri Bibiliya uvanamwo imbaraga n'abakomeye. Abakomeye ukabavanamwo imbaraga kuko bateye abanyentege nke, bagahita baja mu ntege nke. Turabisanga muri Bibiliya muri Samueli wa mbere ibice 30 ku murongo wa mbere n'umurongo wa 2. Haravuga ngo nuko Dawidi n'ingabo ze bagera i Sikulagi ku munsi wa 3, basanga Abamaleki bateye igihugu cy'Ikusi n'i Sikulagi.
batsinze Isikuragi bahatwitse, ngo banyaze abagore n'abari bariyo bose, abato n'abakuru ntibagira uwo bica, ngo ahubwo babanyaze barigendera. Ngo Dawidi nabo bari kumwe baherako batera hejuru bararira, ngo barahogoza aho batakibasha kurira. Dawidi yari umunyembaraga nawe, ariko abamaleki bateye batwara abagore be, batwara abana be, batwara babandi bo mu ntege nke. Biragira efe kuri Dawidi, nubwo yari umunyembaraga nawe ngo ararira ngo kugeza naho atabasha kurira. Ariko icyiza kiri muri byo nuko yabashije kwisubizamo intege, akabakurikirana, akarwana, akabanyaga, iminyago yose akayigarura, abagore be akabagarura, abana be akabagarura, ibyo Satani yanyaze byose akabigarura. Nawe nshuti yanje uhaguruke wishakemo intege, nubwo waba uri Refidimu, nubwo waba uri muri icyo kibazo, ushobora guhaguruka, ushobora kuja mu isengesho nk'uko Mose yahagurutse akaja mu isengesho. Reka nkubwire igihe bari Refidimu, igihe abamaleki bari bateye ubwoko bwa Isirayeli, n'ubwa mbere barwanye mu buryo budasanzwe. Mose yafashe inkoni ngo azamuka ku musozi, Aroni na Huri bajana nawe ngo azamura inkoni, arazamura n'amaboko arasenga. Uko yasenga, uko yazamura amaboko, niko Abisirayeli batsinda. Agize intege nk'amaboko akamanuka, ngo niko Abisirayeli batsindwa, abamaleki bagatsinda. Bivuze ngo yari intambara yo mu mwuka, yari intambara y'amasengesho, kuko umwuka w'abamaleki ni umudayimoni. Tugomba kwirukanisha amasengesho, ugomba kuja mu mbaraga, nk'uko Dawidi yagiye mu mbaraga agakurikira abamaleki akabanyaga iminyago. Nawe uzanyaga abamaleki, iminyago bagutwaye yose, ibyo Satani yagutwaye byose uzabigaruza amasengesho, uzabigaruza amashimwe, uzabigaruza guhimbaza Imana, uzabigaruza kwatura icyo ijambo ry'Imana rivuga. Yesu ashimwe cyane. Nshuti yanje, ntukihebe, ntukarebe ibyo abamaleki bari kugukorera. Umwuka w'abamaleki uzakwereka ibitameze neza. Umwuka w'abamaleki nuteza abantu kuba negative, abantu bakama bavuga ibitagenda, abo bafite umwuka w'abamaleki. Nubwo byaba byiza abantu bakareba bagashakisha ikibi akaba arico baha agaciro, hari ibintu 99% byiza, ariko icyo baha agaciro ni icyo 1% kitagenda. Ufite umwuka w'abamaleki ntabwo agigera abona ibyiza, yamareba ibitagenda. Nshuti yanjye ndakwinginga, mwuka w'abamaleki ngo ukuvemo. Umwuka w'abamaleki ni umwuka uteza agahinda, ukagushyiramo gusharira, ukagushyiramo imujinya, ukaguzanamo ibyo byose. Nta muntu ufite umwuka w'abamaleki wabasha gutera imbere. Wirinde umwuka w'abamaleki. Niyo mpamvu Imana muri Kuva ibice 17 ku murongo wa 14 haravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati, andika ibi mu gitabo bibe urwibutso, ubibwire Yosuwa yuko nzakuraho rwose kwibukwa kw'abamaleki, bakibagirana mu bo mu isi y'ijuru bose. Abamaleki bakibagirana, kandi Imana yarabikoze kuri Sawuli. Yavuze ngo nibutse wibyo abamaleki bagiriye Abisirayeli ubwo babatangiraga mu nzira bava muri Egiputa, ngo genda ubarimbure abagore, abana, abagabo n'amatungo, ntihagire na kimwe gisigara, kugira uwo mwuka w'abamaleki urangire, umwuka wo gushidikanya urangire, umwuka wo kwitotomba urangire. Kuko ufite umwuka w'abamaleki yamara kwitotomba, ufite umwuka w'abamaleki yamara kureba ibitagenda, ufite umwuka w'abamaleki yamara munyantege nke, nawe agashaka kuzica abandi. Abantu bari mu bujajwa bavuga ibitagenda hirya no hino baba batewe n'umwuka w'abamaleki. Abadafite umwuka w'abamaleki bafite umwuka wera, basubizamo intege bagenzi babo. Nubwo babona ukinsi intege baramuzamura, ntabwo baca intege abandi. Umwuka w'abamaleki, niyo mpamvu Imana yavuze iti, murandure umwuka w'abamaleki bose ntihagire n'umwe musigaza. Nshuti yanje, ndagushishikariza ngo urandure umwuka w'abamaleki waba uri muri wewe,
utawuranduye nawe uzakurandura. Umwuka w'amareki tugomba kuwurandura, tukagira ukwizera, tukizera Imana, tukamenya Imana ko itaduheba, yama iri kumwe natwe, kuko ivuga ngo sinzaguheba sinzaguhana. Wizere Imana, uyizere mu bimeze neza, uyizere no mu bitameze neza, utanga amashimwe ku Mana, uhimbaza Imana, uvuga ibirwa Imana, utazira Imana mu bihe byiza no mu bihe bigoye, kuko Imana niyo nkuru. Imana ntaho yagiye, Imana irahari, kandi byose kubizera bibafataniriza hamwe kubagirira neza. Ibiri kukubaho byose nibishaka kugukuza, nibishaka kukugirira neza. Iyo akoze biriya n'ubiracyahari, ntaho yagiye, ishaka kukugirira neza. Irazana urutare ruguha amazi, irahindura ibyo bibazo ibihindura indirimbo nshya, irakugirira neza, yiteguye kukugirira neza, igiye kuguhanagura amarira yose warize, igiye kukugirira neza, igiye iminyago yose abamarayika bagutwaye, abadayimoni bagutwaye, ugiye kuyigarura. Hagarara neza, wizere, wisubizemo imbaraga, ushima Imana, uba umusirikare mwiza, urwana intambara nziza, urwana intambara yo kwizera. Yesu ari kumwe nawe. Shalom, shalom, shalom.